Ariko nge kubwanje maze kubona abapolisi barenze umwe bakubita umuturage ku muhanda akamwandika amapingo akaza kuya mambura nyuma cyane cyane traffic police ufata umuturage bakamukubita burishi umuturage bakamwandika amapingo mu kandi kandi ugategereza ngo rebe ko wenda ari umushyikirizi usaba yakoreye icyaha yakoze bakaza kuya mambura bakigenda banamukubita imigeri ibyo bintu maze kubibona kabiri kandi aho nabibonye nagiye mbaza abantu barambwira bati ibintu bikunda kubaho site ngira mu bintu byanyu mamuza aho biri muno bimbaje nahababwira neza n'itariki kuko nagiye binota ariko si traffic yonyine kuko na polisi muri rusange ibyo bintu bikunda kuba kubwira abaturage nabi kubatuka ibitutsi kuba ugiye kumufata kubera ko wenda yakoze ikosa cyangwa akemuye ikosa ukamutuka kuri nyina ukamwandara kuko ukamusigira ngo ntabwe ni umuco wo gutukana ese uri mu biranga byo muri polisi murawigishwa bigenda gute murakoze Ni polisi dufite statute yihariye dufite code of conduct yihariye irimo guhana kuburyo wirikana umuntu mu gipolisi ndetse n'izindi nkiko iyo wumva yuko zishobora kuba zitagukatiye kubera ibyo bitagusanganye waje isura mbi polisi polisi gufatira ibyemezo ikakwirukana icyanyu polisi nk'urugo rushinzwe umutekano w'abanyarwanda w'abaturarwanda byemewe n'amategeko ikorera abaturage ntabwo ishobora gukingira ikibaba umwe muri yo cyangwa se member wa Rwanda National Police uwo ari we wese wakoze amakosa runaka yaba ayo ari yo yose yaba ari yo gutukana n'ubwo ndi bukigereho yaba ari ya ruswa nk'uko biri buvugwe cyangwa se abajyanye n'ontu no kwica umuntu ntabwo bishoboka hari ikintu rero kijya kigaragara yuko nyine abantu ba ikintu iyo kijemo urupfu kiba sensational cyane cyangwa se n'abantu bakakigira uko bakigira ariko mugomba kugira trust muri polisi yanyu muri polisi y'abanyarwanda umuntu bigaragaye ko polisi yarenganyije umupolisi arahamwe ariko nta mupolisi uri sensible cyangwa se n'undi uwo ari we wese muri polisi wavuga ngo cyangwa se washyikira umuntu wakoze ayo makosa nta muntu nge ntekereza wafata ngo ufunge amapingo nurangiza umwice oya ariko byabaye cyangwa niba hari aho byagaragaye izo kese ziba zikorwa iperereza ibyemezo bigafatwa ikindi kijyanye na n'abakarasi turagisubiza inzoga yabiyaza impanga cyangwa se ikiyobyabwenge cyitwa bibaza impanga urumva haza muri ture polisi ikababimenye ibiyobyabwenge ikabifata ikabyangiza hakaza ni nyinshi cyane izo bashyiramo amatafari izindi bashyiramo ibitoki n'izindi bibongesha ubundi buryo bwose ibyo biyobyabwenge bitemewe polisi ikabimenya urumva nk'iki kiyobyabwenge cya ruyaza impanga muri Nyamasheke urumva kije vuba nk'uko nabyivugira wa Rwanda Tribune so birumvikana rero yuko niba ari ikibazo gihangayikije abaturage nk'uko DPC yabibonye ingamba nuko icya mbere no gukora operations cyangwa se ibikorwa bigamije kugira ngo bisake bifate ibyo biyobyabwenge ndetse n'ababikora n'ababihaba abandi bantu
cyane cyane ku kintu kijyanye na trafficking ibyo byobyabwenge kuva hirya no hino ndetse n'icyo kugira ngo tukivuge ikintu kijyanye no gukwirakwiza ibiyobyabwenge ni ikibazo turabizi ariko polisi niyo mpamvu uwashyize n'umutwe wihariye ukorera mu ntara zose n'umujyi wa Kigali kugira ngo ifate abagizemo uruhare cyane cyane abakwirakwiza cyangwa se trafficking byaba rero ari ibyo bya zimpanga cyangwa se n'ibindi twavugaga bya heroin mugenzi wacu uravugaga cyangwa se n'ibindi bya cannabis cyangwa se urumogi ikintu cya trafficking tukibandaho cyane ku buryo kigomba kuburizwamo cyangwa se n'abagize mu ruhare bagafatwa ikindi kijyanye n'ubujura frugence wavuze ubujura icya mbere tuba dukeneye ni amakuru ariko icya mbere cy'ibanze ihame rikomeye cyane ni uko mu Rwanda hose hakwiye kugendwa ku manywa nijoro amasaha yose nta muntu wishisha ahagiye kunyura cyangwa se bagomba guhura nabo icya mbere abajura barafatwa kandi natangiye mbivuga yuko nta muntu ujya muduha amakuru ahantu hatanyurwa cyangwa se naho mwagiye muvuga polisi ikajya haba patrol cyangwa se haba kubashyira n'izindi nzego kugira ngo tube twabungabunga umutekano w'abantu icyo dukeneye ni amakuru rero muyaduhe turabizi ko abanyamakuru abanyarwanda babizera bakaba amakuru atandukanye mu cyo gihe mwashyikiriza polisi natwe tukashyikiriza polisi aho iri hirya no hino mu mirenge cyangwa se mu midugudu aho bakora patrol cyangwa se n'operation n'izindi ku buryo aba bantu bashikuza abantu cyangwa se abajura mu by'ukuri babakanga iki kibazo cyagabanuka cyangwa se kigacika burundu ngira ngo na mugenzi wanjye komishona mujije wait ikijyanye no gutukana ntabwo no gukubita ntabwo abapolisi biga mu masomo twigisha nanjye nigeze kuba komandati komandati ni ukuvuga ngo ni umuyobozi w'ikigo ntabwo abapolisi bigishwa gukubita cyangwa se gutuka abanyarwanda ntabwo ari byo umupolisi afite inshingano zo kubwira umunyarwanda neza akamuha serivisi akenewe akeneye neza atamututse ataba yifite akamubwira ati iyo ntishoboka izo nizo nshingano zacu dufite no kumubwira neza cyangwa se no kumuyobora aho ashobora kwikura ariko noneho dufite ikibazo nsaba yuko mu mwaka 2020 mugenzi wacu nk'uko abivuze ngo polisi igeze kuki polisi mu bintu yagezeho byose bitandukanye ni toro free line cyangwa se inomero zitishe ngo uhamagaraho mwatubabarize inomero mukazandika mukamura zifite mukazandika ejo bundi hari umuntu twari kumwe dukorana ikiganiro ngira ngo n'umunyamakuru ndamubwira nti rero wowe kugira ngo mudufashe andika izi nomero ndamubwira arazandika none azite n'amazina ahuruza polisi urugero polisi imagine sirene cyangwa se inomero yo gutabara 112 ukandika ko gutyo ku buryo ugize ikibazo udahamagara umuvugizi gusa ubu telefoni yanjye niyo barayizi isa nawe itabarizwaho wabyumvise ariko noneho ubwo turagira ngo uriya mugenzi wacu arabivuze umuntu atukiwe Nyamirambo cyangwa kuri iyo posite undi atukiwe hehe baba bakwiye kureba uburyo bahamagara reka tubabwire telefoni zitabarizwaho nk'ikibazo cy'uriya mudamu umupolisi niba agututse hari iyo bita ngo abuse by police officer nyamuneka nuko ndibasabe ntimubyemere byakabaye ngo mbona buri muntu yandika muri telefoni ye ngo umupolisi namutuka atelefoni iyo nomero 535 11 35 gutyo gusa iyo nomero ntiyishyurwa n'umuvugizi n'umuhore akagutuka utelefoni iyo nomero se ugira ngo senda kubeshya kuko iyi nomero uri buyitabe atanga raporo kwa GP wagira ngo se hari ibindi ni uhura na kabera w'umuvugizi mukavugana akagutuka cyangwa waje mu biro bye akagutuka uhamagara telefone nomero wigendera gusa uvuge ibihuriye mu biro by'umuvugizi wa polisi nujya mu biro byo kwa komishona mujiji ugiye gusaba service akagutuka turimo kubwira mugenzi wacu uhite telefone iyo nomero ntabwo abapolisi bigishwa gutukana bigishwa kuvuga nabi rwose iryo ni ihame mugomba kuryumva nk'uko rimeze ariko none nimutubabarire kugira ngo mutange amakuru turebe umuntu ubifitemo uruhare abibazwe muhamagare izi nomero ndazisubiramo abyuse cyangwa se umupolisi agututse nushaka kubyita gutyo mwite izina y'umupolisi agututse inomero 35 11 izina iyo wabaye inkongi y'umuriro 111 izina iyo wabaye ikibazo mu mazi urohamye cyangwa hari umuntu wawe urohamye iryo ni izina inomero 110 ubyandike gutyo wabyumvise izina
Iyo bibaye bya ruswa tubuye mu kanya na mugenzi wanje. Umupolisi akwatse ruswa. Iryo ni zina. Ino biro hamagara 997. Ubyanditse uje muri telefone zanyu. Bazi twatishyira hariya ariko noneho muramba izi telefone maze umwaka hano muri mu buvugizi. Iyo duhuye hano muri police made interaction zishyira hariya nta muntu uzanika. Iyo twongeye tukagira hano ubundi nakabaye imbaza ni umugenzi wanjye madamu. Abantu wa telefone kuri nomero kwangaye banze kuguhamagara noneho kikaba ikindi kibazo ariko noneho reka twumvikane icya mbere nuko tubyemeranya ibyo ntibikwiye icya kabiri mutwandikirize nomero ndongera nsubire kukaridi mwazi twandikiyeho turaza kuva aha ngaha duceka inzira yuko bose bazanditse kuba papuro n'ibinanirana ndagenda nzandikiye hariya mu ntuza mbaga papuro buri nk'uko mungana hano ijana ntarari mukajyane ariko ndashaka ko mutanga amakuru abirwa niyo makuru mugomba gutanga mukadufashe hanyuma turafite police accident cyangwa se ugize impanuka iryo ni izina impanuka ni 113 nimutubabarira mukatubabarira mukandika aya mazina n'aya matelefoni muzadufasha gutabariza abanyarwanda cyangwa nawe kwitabariza no gutanga amakuru no kugira ngo polisi ikore inshingano zayo ariko noneho cyane cyane iyo ku rwego rushinzwe gukora izo interivasiyo rwose turabikora iyo dutabaje turatabara murakoze nasubiza ijambo mugenzi Rakoze kamere kuri kibazo cya Fulgence barabaza ingamba bashingiye ku mibare twatanze yibaza icyakorwa ku bamotari icya mbere twakivuze hariya twavuze ko turi bukomeze ubukangurambaga nk'uko twababwiye impamvu ikomeye cyane ituma impanuka ku muhanda ni imyitwarire y'umuntu urimo gukoresha umuhanda yaba atwaye ikinyabiziga cyangwa atatwaye ikinyabiziga ku bamotari ntabwo bitandukanye n'ibyo nabo ni imyitwarire yabo wavuze ko hari igihe akora ayo manyanga umupolisi amureba sibyo ntabwo mvuga ko bitaba ahubwo ntibikwiye mu buryo turimo gutekereza buzafasha kurushaho aho kurwana n'umumotari umuhagarika ingamba ya mbere ni cya kindi nigeze kuvuga kijyanye n'imikoreshereze ya plaque wandika plaque kandi uwo muntu ukamubona ushobora kumuhana nubwo yaba yagiye cya kabiri ni ikoranabuhanga rishobora gutuma umuntu uwo ari we wese n'umumotari n'ubu ngubu umpamagaye ukambwira uti plaque rc 8-7-1D akoze amakosa biranyorora cyane kujya kuri telefone nkahita amenya ngo iyi plaque wambwiye ni iya mujiji ari muri koperative iyi n'iyi ikorera Gikondo icyo gihe ngahita mpamagara abakuriye koperative iyi moto ndayishaka iminota mikeya turayibona so ikoranabuhanga rizadufasha ubwo nari mvuze ya management ya plaque number plate management ya polisi yagiyeho ya revenue authority hariho IT solutions turimo gukoresha ariko hari n'ibizaza bizagenda bizamo aho umuntu atazajya atinya gusa yuko nafatwa bamuhana bakamuhanisha kumuca amafaranga fines ahubwo bizajya binagira ingaruka kuri perimi afite ikagenda ita agaciro bitewe n'amakosa akora bikazajya igihe ayambura ibyo nazo ni ingamba twibwira yuko aba bantu basa naho bakigoranye uko izo ngamba zizagenda zishyirwa mu bikorwa ziganirwaho zinanozwa bizagera igihe aba bantu bajya ku murongo icya zebra crossing aho abanyamaguru bambukira mu by'ukuri nubwo tutaragera aho dushaka ntekereza ko dukwiye no gushima yuko uwo muco ugenda ufata biragenda bigaragara yuko hari no mu bamotari hari abamaze kumva yuko yageze aho umunyamaguru yambukira ahagarara akamurika akambuka si benshi ariko barabikora abatwara imodoka si benshi ariko barabatangiye kubikora icyo dukeneye ni kugira ngo dukomeze campaign yo kugira ngo icyo kintu cyubahirizwe kuko uriya muntu afite uburenganzira nk'ubwo utwara VWIT afite ku muhanda nawe agomba kwambuka nabyo usibye kwigisha harazamo n'ikoranabuhanga mu ikoranabuhanga turibuze kugeraho tudakeneye guhagarika uriya muntu nabyo bibwo bijyanye na ya plaque twavugaga ntidukeneye kumuhagarika turafata plaque tumwohereza contravention
tutamuhagaritse tumwabereze contravention tutamuhagaritse anyuza ahantu yanze guhagarara genda hari nambaye imyenda y'akazi cyangwa ntayo nambaye fashe plaque nkoresheje ikorana na buhanga mwandikiye ko yakoze amakosa agiye guhanwa ibyo bizagabanya ibibazo kandi icyo gihe ubwo hahita subira ikibazo cyo kuvuga ngo ese ntawe bazarenganya nari ntangiye kubona ko ari abantu oya icyo gihe iyo dukoze ibyo tuba dufite evidence tuba twafashe video tuzafata video twatangiye kubikora turimo turabigerageza turakoresha tablets ariko bigiye kugera aho tuzakoresha nibyo bita body on camera ajye yambara camera afata ibintu byose birimo kuba ku muhanda hari tuzafite evidence tukwandikira icyo gihe ibyo bintu nibwira ko bizagabanuka ni ingamba yavugaga tuzakomeza dutekereze n'izindi kuko uko iminsi ishira challenges zigenda zihinduka bitewe n'ibihaho bigeze abakarasi barwana banateza akajagari ayo modoka ziri zitwara abantu mu buryo bwa rusange iki ni ikibazo cyahagurukiye cyane na rura dufatanyije na rura iki kibazo turimo turakirwanya ndetse tujye tunemerana n'ibyagezweho ngira ngo tuvuze abakarasi babandi twabitaga ba convoyeur aba convoyeur muzi ko bavuyeho n'abakarasi mu bigo hari imodo za taxi zihagarara na za bus na minibus nabo bavuyeho hari isolated cases iyo yaravuze ya Nyamasheke aho ushobora gusanga hari umuntu ugize atya akajya gukora ku kazi ko gushaka abakiriya abagenzi uwo muntu icyo kigo kirahanwa serious rura iragihana ikigo waba wamuhamagaye cyangwa utamuhamagaye ipfa kugaragara ko yarimo ashaka abagenzi bajya mu modoka yawe baraguhana mu buryo bw'intangarugero so izo ngamba zirahari rero zo kuko rura n'abakora uyu mwuga wo gutwara abantu mu buryo bwa rusange uko bagenda banuza imikorere mufatanye na polisi n'ibi byose bizagenda bikemuka ariko nyine ntabwo umwana avuka mu by'umwe ngo yuzure ingobyi bizagenda bikemuka kandi aho tugeze twibwira ko tukwiye kuyishimira Didas transparency report yatanzwe banza twarasomye mu buryo butandukanye yego polisi iracyagaragara cyane no mu bigo bizi imbere yego traffic police iracyagaragara kandi mu bigo bizi imbere ariko oya ntabwo ruswa yiyongereye ahubwo yaragabanutse kurikije igera raporo nasomye ariko aho nubwo yagabanutseho gato ntabwo twishimira aho turi so ingamba zirahari nyinshi mu ngamba dufite harimo kuzana ikoranabuhanga mu buryo dukora twabivuze muri presentation uko tuzagenda tugabanya interaction hagati y'umushoferi n'umupolisi uko tugenda twigisha abapolisi uko tugenda duhugura n'abaturage n'abashoferi kuko ruswa ni ijya kuba kimwe n'icyaha ni ibyaha bikorwa n'abantu babiri icyaha gikorwa n'abantu babiri babyumvikanyeho hari ibindi bimeze nkacyo ariko abantu bose bakeneye kwigishwa so tuzakomeza twigishe ariko tunazanemo izo IT solutions zishobora gutuma umuntu buriya uko unoza serivisi uha abaturage niko buryo ugabanya porcentage nini ya ruswa uko uzana ikoranabuhanga niko ugabanya porcentage nini ya ruswa izo ngamba zose zirahari kandi twibwira ko muri uyu mwaka 2022 byinshi bizashyirwa mu bikorwa agahozo hari uwabajije kwambura abashoferi batashye icyo ngicyo ngira ngo muragisubiza abashoferi batashye kubera yuko badashobora gutwara ibinyabiziga ngo hanyuma abamotari babambura abamotari batwaye bakabambura icyo kibazo ntacyo twari tuzi ariko ngira ngo turakinotinga tuzakurikirana reka ngirijyanye kugaho abamotari ubwo bakurayo abantu basinze baragenda bakabategera ku bubari nta bugenda cyumvise neza nagira ngo wenda bari mu modoka bagenda byari transport bategera ku tubari babona badandabirana cyangwa